Umva rero. Karame mama. Ndeba hano. Ndakureba. Mbwiza ukuri. Abantu bo muri iyi karitsiye mwese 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 ndabazi. Ari abiba, ari abatabi, ari abatiba, mwese ndabazi. Buri muntu nzi uko ateye, meme n'abaturage batuye bose ndabazi. Uko mumeze ndakuzi. Mbwiza ukuri. Iyi telefone ni we wayitwaye cyangwa se we wayitwaye? Ibintu nibi ni bibiri. Mama, muyobo cyangwa muyobozi, banza nyumve ni ukuri. Turetse kwenda ngaragara nk'uwiba kuko no muri bisi yo hibwe telefone nge basaka. Okay. Navuye kwishantana mbaga amatafa dore kuntu ngura avoka ndazamuka mbaciye nkivuga mwiriwe ndoreba kurwangiza amajido ibintu by'amatakire bankira singo nibyo telefone. Kandi mu by'ukuri mama, phone yibwe y'uyu mama nta nubwo nzi n'amarika yayo. Ni ukuri nako yakora ngewe ndabansinzwe ni ukuri. Nakubeshye uzi ko nkubona koko ushobora kuba ari we nawe witwaye. Uzi impamvu mbikwemeza? Umbwiye ngo no muri bisi, ngo no muri bisi. Ngo muri bisi ngo horavuga ngo ningiye ngo wibye bagukeka bate barakuzi barakuzi barakuzi. Ya ushobora kugaragara nk'uwakibe ko siniba ni ukuri mama. Ni ukuri pe. None se gihamya ni iye ko tari we. Ese ubwo wavuze telefone nta n'imifuka mfite ni ukuri. Nibwo nyiva kuri chatse mfite navuga ngiye kwi. Bayi. Oya ko numva nawe ubyiyemereye se ko ngo wiba. Sawa madame. Nashize. Nawe mbwiza ukuri. Uyu muntu wamubonye cyangwa ntiwamubonye? Byagenze bite cyangwa se wamubonye n'undi? Muri quartier hatuye abantu benshi cyane. Bakumbwira. Ntago nabayincapuje singize menya uwo ari we, bankinze ibintu mu maso ko singize menya ngo ninde witwaye, bashitutse birukanse bagiye. Telefone yo yari yagatushe. Nabwiye mama ko narenga. Oya wa musore unge ufite amagambo menshi cyane sinzi ukuntu amagambo yawe nyumva nundi wabyumva wese cyakuze ndatoramo hari ijambo rimwe nakuyemo. Kumva ko nawe ubwawe wishinja ko ngo muri bisi baraguhagarika. Ubwo urumva giye ibyo bintu napfa kubirekera aho ngaho. Ubwo se nicyo kimenyetso ungaragarije yuko utiba. Erega ibyo umaze kumbwira nawe ubwawe biranabigaragaza. Urukumva? Kuko uyu mubyeyi ntago yabibonye. Aravuga yuko ngo hari ibintu mwamutwikiriye mwamupfutse mu maso. Ntago ndabigushinja yego, ntago nabimenyetso ndabona bihagije, ariko nanjye ndumva. Sibyo? Mama areba ku mpande zombi nuko. Akwiye ko atamboye. Kandi bisi rero nari ndimo ndigendera nashuje n'abantu nubwo bankubise ko nimba baguhagarika muri bisi bashingiye kuki? Isore gihe umuntu aziravuga kasi kunagaragara no kurareba ariko nge ntago niba ndakora. Ntago nkora nge ntago niba ndakora ntago nkora kora pe. Okay. Reba kuntu nabaye mama. Ubona ko kujya mfite ibintu natwaye na marika ya telefone nayo nzi n'ukuri. Ese ubundi mada uyu musore wari usanzwe mwari muziranye? Niko Shansabi. Ah, meza biteze. Ah, Nsabira amakuru. Shani meza shaka kabisa. Wimbaza amakuru yanjye nzanira akana ariko utazana bwa bunuza nsanzwe mpindurira. Reka tubaze tuvugane fresh. Fa kandi ibintu byawe byo kuninza mfite agaye gatoya hano. Meza biteze. Ngaho mbwire ikintu ndi buguheto. Ngwiki. Haryo ugiramo udupete. Udupete. Tumwe twasenyisa nyine. Ntumbaza amagambo menshi. Agapete. Ngirira vuba ahubwo uri kuninza. Ha. Sha sinza hano wari kocoye. Utanyibaraguzwaho ngirira vuba, ngirira vuba. Hano wari kocoye. Gira vuba sha, gira vuba. Umbona kanuza nkabuze. Agacise kandi. Ariko hari uburyo bajya bafunguza agapfundikizo nabonye wari umurara agaceza harya se sha ndapondorere imeze bite sawa hase ko nzi kutajya unywera aha ngaha ayo mafaranga ubundi wayakuye amafaranga nayakuye urambazana amafaranga nayakuye ku izina ry'Imana reka nkubwire nge nzi kutajya unywera kandi niyo unyweye si ujya unywa inzoga y'ayo mafaranga nzi ko nywera twatunure noneho ndahinduye biragutangaza ngiye birananunguye ariko ngenda hari ikintu nshaka kukubaza. Uriya mugore uherutse gutaka bamwibye telefone, ninde muntu wamwibye telefone koko? Ibyo bintu se byabereye n'ahangaha? Ese byabereye inaha utarabimenye? Reka genda. Iyo nkuru se ahubwo wayikuye hese wowe ahubwo ko numva ibyo bintu bishobora kuba bigize. Nahase hasigaye hari abajura biba telefone. Oya genda. Ariko reka mbanze. Ibyo bintu ntabwo bishoboka. Reka mbanze nkubwire. Igihe umuntu wa nubwo uba wijijisha. Urasoma hose? Oya ntabwo. Uretse nubwo uba wijijisha. Iriya telefone niwe wayibye hamwe na cya gitipe cyari haruguru ngo ni Nyamuganda. Uvuze ngo ni kabisa. Rega nubwo uba wijijisha burangiye mba nkureba ngesa muri no mudugudu ahubwo ninde ntazi. Nanjye se ubwo uranzi neza? Ntabwo nzi neza kuko njye sinshobora kwiba telefone. Njyewe narihaye urabizi. Uba wejeje ariko wijejeje ibiki? Ko buramba muwa mwijijisha mbareba mbabona. Ase ubwo reka nkubaze ikibazo. Nakwiba ni baba. Nese ubwo ubundi ubwo inaha ngaha telefone biba y'3000. Abayobozi bagaterana urubanza rukaba. Ubwo urumva. Nese ubundi ibyo bintu wabyumvanye nde? Hari amafoto se hari yuko nanjye naba ndi muri iyo gahunda. Ntago baguketse uri kumva nubwo bafashe uriya mutipe bakamutimbagura ariko ngiye buriya ntari nzikata. Uri kumva? Baragikubise. Umva nkubwire. Wambwiye yuko amafaranga wayakuye. Amafaranga se? Sha reka nkubwire se si ububizi nyine. Mba ndi home ase ntabwo uzi gato mbamo. Wazansuye ubundi. Reba icyangwe mbamagaze reba nk'uru rukote. Umunsi bazafa uriya mutipe batimbaguye. Batimbaguye. Asiko si kimwe n'ubundi cyayogoje inaha ngaha. Ayo uriya mutipe ararengana mwana. Mutipe n'ubundi gisa nk'ikijura. N'ubundi gisa nk'ikijura. Ariko njye sinsa nk'umujura. Ibyo se bivuze iki? Ntabwo nsa nk'umujura. Nasura ndebye ubona nsa umuntu mwese ariba. Hari umunsi bazagufata tu. Ni impamvu. Bankura he? Ahubwo umbwire tu ahubwo se nanjye wangurira akantu muhariya nari bito ndabona waga. Nagusomeje ariko urabyanga. Nagusomeje urabyanga ngira ngo wenda ese ibi bifu biba bikuriho wagiye unagiye. Nikorera isuku uruntu rw'urusore. Ikabona rwose ya gakire. Turi rero kuva aha ngaha. Urabona ko twaducyamikanyije kuva aha ngaha urumva kuva aha ukamanuka ukagera kuri uriya muyenzi ugatambika no kuri uriya rubingo noneho ukongera ukazamuka kuriya ukongera ugatambika ukaza hose ni ahacu. Ntabwo ari aha honyine aha ngaha niho ushaka kugira ngo habe umwihariko wawe noneho bishaka umuntu ahita ahakwandikaho. Ahubwo aho ngaha ni ahanjye cyane gusa bino bishyimbo bizabanza bivemo. Nyako ni ibishyimbo bizaba ibyanjye biri mu murima wanjye. Ese ubundi ibyanjye si byo byawe ufite ikihe kibazo? Hano hantu ndahafotora ndaza kohereza mama. Ubwo ni ukuvuga ngo nanone ikindi mu kanya reka nze nkwereke nkujyane noneho nkwereke munsi y'umuhanda hariya hepfo. Nashyize ikintu bita umurima w'amatunda n'amaronji. Inanga bigira isoko. Bigira isoko. Aha ngaha rero ibishyimbo byo barimo kuhatera ubunyobwa urabibona. Hano nzahagurisha ni ubu ni iwanjye. Ntabwo wahagurisha kandi ntugatume. Ibishyimbo si ibyanjye. Uzamaho igice nanjye nawe utwaye ikindi. Okay. Urabona ko ntacyo nagurisha rero. Sibyo? Oya guma aho ngaho. Turacyagenda? Oya guma aho ngaho mbanza ne side rero. Kananye mbifotora hano hantu. Sinzi ukuntu nsohotse gutya uri kumva. Nimbe nayo ndi gusinzira negetseho gakeya nsanga imvura imaze kugwa. Nanjye nsigaye ngo kansigaye nanirwa byatari. Ngiye kwambona imvura yaguye mpita bintungura. Ntabyo wari wamenye? Wapi ntabyo nari namenye. Nese ni gute utamenya ko imvura yaguye? Kandi uri kwakira abakiriya. Nta mukiriya se wigeze aza? Mu kanya nari nafunze nabanje ko. Cyangwa sha nibyo bimwe by'uburaya bwawe wari wafunze. Mabuja azaguhitana. Ufunga. Ubundi wari wambona n'umukobwa muri no quartier ko abantu bitonda cyane. Kwa makuru mba nyazi. Ahubwo wenda ashaka gukomeza ukanekera. Ibyo bintu ngo by'ubujura byaje inaha ngaha. Ndashaka kugira ngo ujye unkururira amakuru. Hato na hato hatazagira ibyo bisambo byeba telefone. Nta nari nsanzwe menyereye ko biba ibintu by'ibitoki mu imyaka. N'ibitoki. Ibitoki se ubu hano hari ihene ushobora gushaka ngo ube wanayibona. Ntago zose mwazimaje ibitoki ni mwabimaze mubibanura. Buriya rero mwamuzi ko giye nari kubakarikira. Merutse no guhura na kimwe na cya kindi mujya mugendana. Cyikoreye igitoki hariya ndakibwira ati nakubonye. Ubwo wasanga uwa muti mugendana? Turagendana ariko nta mafoto ufite yuko iyo ugenda n'umujoro uburi iki? Oya. Ibyo ngibyo waba untutse. Aha. Nimba se njya duhura nkamusuhuza wenda yaba nafite nayo 200 tukayanywera. Umwikomereza urumva njye byamfataye. Nta mafoto ufite icyo ni icyambere utazajya no kuvuga yuko bari no kumukubita yibye ukavuga ko nza no kunywera hano. Nta muntu. Umva sha, yewe unyara kanyara amaraso vera mu nzu. Aho unyara ni mu isambu yawe. Wigeze utera mu isambu yawe. Uranyarira mu isambu sha. Nose mu isambu yawe ni mu kanwa kawe nyayemo. Mbese urimo uranyara iri kobwa ryawe naryo ryaneye. Mva nkubwira wakagabo. Kandi nimushaka munyike. Muyobo, hariya hirya umugabo bari kumukubita yenda kumwica. Barimo baramukubita? Ubibonye hariya hirya? Hariya hirya. Mwe mwihanganye gato nkurikirana ibyo ngibyo. Uyu mugabo yewe mama. None se reka nzane agapira. Ye. Ese mubyeyi kuko umuntu wabonye wambonyemo mbabara no kundenganura. Ntabwo nigeze nkubona, ntabwo uwaje wese yahinze ibintu mu maso, ntabwo nabonye. Ndarenganye ntabwo nuko mbigusobanurira. Nashize do ibisebe n'ukuri. Niyo urayigaragaza cyangwa se ubimira icyaha. N'ukuri ntabwo ari njye wakwibye, ntabwo nzi phone yawe ufite se ubundi ni touch ni iki? Oya. Uranyarira mu isambu. Uranyarira mu isambu. Ahubwo urabona uranyara n'umukobwa wawe akanya. Urambona waba urabona ukuntu ingegera nose ko hari uwo mwishe byo bimaze kunyara mu isambu ye ni mu kanwa ke na nyayo. Nawe wakoje inyara mu yawe. Bura nagakubitaga ngasha. Kumva nabaye mbarira ngire. Umaze kunywa udupeti. Nubwo mbere nangwa n'amafaranga menshi. Hari n'andi macupa nasize hariya uramereza amafaranga 2500. Ibintu ntabwo napfa kubye. Nibyo none se suzi ko hari akandi wari wanguriye nanyweremo hariya. Okay, nibyo. Nibyo. Ashaka mbona noneho. Shafite inote gatsindwe. Ntabwo bikureba. Buriya rero hano ni karibu mujye muza mu neza imbere. Sawa sha, reka ubwo nigendere. Nk'uyu mudugudu wose nsabiri n'injye uzi gupima neza. Sawa. Ubwo turi kumwe. Ahiye. Ndimo ndatana kuyanywera se kandi ubonye umukiriya. Umukiriya ndi vuba vuba umukiriya nyine namubonye. Waba uzi ukuntu nabaye wowe uca uvuga ngo bagikubite hejuru yo kwiba telefone mbizi ko ari wowe wayibye. Sha mwana mbaza umbwise. Have se kandi. Oya, have. Nakubajije. Phone niwe wayitwaye banza ubinyemerere. Ese hari amafoto ufite nge ntwara telefone. Wasinze nyenda kubitwa. Reka tuzabiganire hejuru. Oya, umva se nyine buretse gato. Nyine nge nakubiswe uranywa. Nasinze urakubiswe. Urukumva ushaka kurwana se umuntu. Urukumva ushaka kurwana se umuntu. Univuga ataka. Oya, urukumva ushaka kurwana umuntu. Nakubajije. Urukumva ushaka kumfatirana. Wasabire. Sabire. Urukumva ushaka. Niba cyangwa ubitwe umukobezo azumutsinde. Ase tabi wanyishije tabi. Sana na muri iwawe tabi. Umva. Nundi muntu. Ase ubundi murimo murashyize abantu baba. Attention, uretse. Tabi wa. Ye nakubiswe. Ase kumwera wawe arakugushyira. Niba nkubitwe ijoro ryose wowe ubundi. Ariko se uri muri amori cyubu. Uri muri amori cyubu. Ndekura se ndekura. None se urafata nge nakubitwe. Umva sabi. Nakwibye. Umutipe ariba nkubitwa mwana. None se ko nge nta mafoto afite niba ntago nge urambeshye. Urayigurishije. Ibyo se ninde ubikubwiye? Nakubashije ariko murekure murekure. Natse kumufata. Anywera amafaranga hiwawe. Ntabwo anywereye amafaranga 2000 n'abayobozi baje 2500. Wumvaga yakoze he? Reba ukuntu abaye kubera uno mukaritasi. Ariko nje ndarengana ntabwo nahanyuze. Ibintu byo gutereka imisatsi mudakora mwiba abantu. Sabi nawe uzageza ubabarira amafaranga. Ntawe tunure. Afite nandi mu mufuka. Afite nandi mu mufuka. Afite nandi mu mufuka. Hamagara umuyobozi. Nayabonye. Reba ukuntu abaye oya ndabibona ariko ntago uri murasinda nkubitwa. Niko ubu bambara muruje ngo urimo kurwana ngo na wa mugabo wo muvandimwe wanjye. Ni ukuri ko Imana nari mfite urubanza rwa koko cya gisambo ubu kibye telefone n'umudamu ubu nsize bicaye ndabwe nti ndaje ubu nje ntarwiyambitse. Akanarengeye kumwereka aho duhinga n'umwerekera amasambu. Dore hari akana k'akanyeshuri niko kaje karampuruza bati banguka ubu nje ni ukuri ko Imana ngira ngo ndasanga amagambo y'intanga twigendera amagambo y'intanga asubira gusa ikibazo. Inahateye ubwoba ari umwana waho ari umukuru. Ubwo nubwo utaye ibyo wari urimo ngo uraje ngo dore nsize bicaye aho. Nibyo ntabwo yancika man. Uzi nko nakubiswe wowe. Niba kuno abaye. Tabe wamfashije. Ngufashije ntabwo namufashije. Yamwereye amafaranga 2500. 2500. Niba nkubitiga umunsi wose mwebwe. Murabizi mwebwe. Wowe ubundi wowe. Yampaye nka data. Ibise ni iki? Nimundebere ni ukuri kw'Imana. Yewe inaha bahahambye. Erega baricanye nyamuneka. Tabi nankure hano rwose. Mujyane mu buyobozi. Nankure hano rwose. Ibintu.